Bimeze biti? Filime y'umwaka, yeah! Bimeze bite? Nuko tugatangiye, ndetse filime zagarutse. Iyi mvuye kuyizanira. Buriya mushobora kuvuga ngo Bakinga amaze iminsi ataduha filime. Hari igihe wari bampamagara bakambwira ati tuyishyize mu ndege cyangwa tukayohereza online, ayihakinga ayikuraho amakopi, ashobora no kugwa mu biganza by'aba bana bakayitoba. Ngwino tuyikwihere uyimanukane, niko bisigaye bikorwa. Ikibazo cyanyu, yeah. Hakuno Komera cyane, kandi usohoka kabona uti warumye. Man, cyazi uyu munsi wanerekeyeho deep nk'umurara. Mubi cyane. Ngo none se ngo kigute warunu? Nyine ngutema se? Aka kantu se warunu urabona cyakora cyabazi uri kuri movie wa danger wa mbere. Mushona se, mushona se. Aka kantu ni fresh. Cyabikoze baby, wallahi ngo gatese, wallahi mfashe gutya gaceza. Wari urahari? Ngwino man, ngwino manzi unamire na unanema akayambo gaceza. Binkoraho man. Singaho se batangiye gukatira gangster Man. Wallahi. Wakambaye. Nise gute wallahi? Man, imbabaro uzamura urwo rupantaro man, wazamuye. Maniga wongeye kunkora kuri drip sinkugeraho nta brag shumi yanjye. Urajya usanga wambaye gutyo. Wari urahari kumbabarira waruntu. Man, imbabaro uzamura urwo rupantaro. We maniga. Shut up motherfucker. Mbwira ikintu mpamagarije hano gaceza. Nose wamanje ukazamura iyo pantaro. We shut up motherfucker. Ahantu wakwambaye iyo pantaro hatagira abantu badusangana wambaye gutya koko. But I wanna ask you what the fuck is Man, wrong with you zamura. motherfucker. Shut up motherfucker. Man, wongeye kunkora nakurya ndabura Man, ikintu waje. wazamuye. Watse kunsakuriza shumi. Wambwiye ibintu mpamagarije hano nka ukareka kunsakuriza. Zamura iyo pantaro niba ushaka kugira icyo nkubwira. Manzi, uzamura iyo pantaro Noneho ni mbere yuko nyikubwira. Nicira agasheni se shumi. Cyabageze kukayoba wallahi ni ibintu byananiye. Man, wazamuye iyo We pantaro. We s'il te plaît, je t'en prie, ariko se. Nkeneye ngo umbwire ibintu ushaka umpamagariye hano were Basi kunyiriza hano imbabaro man. uzamura iyo pantaro. Si maniga wanda we man ibintu ushaka. Basi ndakwingize, ambara neza hatagira abantu Ntabwo badusangana nyambara wambaye please gutya. shut up motherfucker. You know what the fuck I'm Basi talking about? ndakwinginze. Ntabwo ndi bubikore. Nkuyobe? Umva Basi nkubwire. ndakwinginze, basi mbabarira ngaho umve ikintu ngiye kukubwira. Vomvora nyine fast. Nyine mu rugo bansabye ko njya kwerekana umuhungu dukundana. Uwo ngo ushaka? Njya kwerekana umuhungu dukundana. Ukajya kunyereka iwanyu. Ukanyereka irizembe ryawe. None wowe ndagutwara Ritakana wambaye se gutya? maniga. Wowe ndakujyana wambaye gutya? Unjyana hariko. Ahubwo se ndakujyana wambaye gutya? Manza wambare iyo Unjyana pantaro nyine, neza. unjyana heza njye wumva ko Njya ngiye. kukwerekana mu rugo. Batakanu ndabura irizembe rya niba Wambara ritakanu neza gace. rero. We wongere kunkora nakurobora. Wambara neza nyine Shala tugende. motherfucker nambara ibiki. Wakwambaye neza. Ndabura n'ibiwanyu harimo ibindi wallahi tugahubuka. Bwambara neza tugendere. Akusatse kunkoraho maniga nakurobora. Basi mbabarira. Umva se shala tuyo Gamba gaceza umuntu singoba. agiye gutaha iyo mibindi mbabari ahubwo na niba agiye gutaho drip yanjye. Nonse ubu turagiye wambaye gutyo? Ngo baby uko wapi? Man, uyu ntabwo yaba ari umukunzi naba ngiye kwerekana. Basi mbabara wambare neza mana. So what the Mana fuck yawe. you want nigga? What's wrong with you nigga? Basi se ndakwinginze, basi ambara Asa neza. unkungiza umwaka kuko ukaninza hano ngasanga icyo gahororeje navuga ngo uri mu biki koko. Kunyemereye ko twajyana, basi ambara neza basi. Ntabwo nzamura. Uremera ko njya gusoma mu bindi wanyu cyangwa ntabwo byemera? Ga basi ambara Kandi nindije mu nzira ngasanga iswa yagahorobeje. Basi mbara neza tugenda, basi ndakwinginze. Ariko se wambabara bébé, wambabara ukambara neza. Ngo Basi bébé. ndakwinginze. Man, taha iyo drip yawe mwerekane tuyobere. Kanze manze some nkora intwaro. Fasha. Baguma badutayemo. Aho hantu se hari ikinyobwa waruntu kutandabura ibirenze? Yes man, kirahari. Nizere ko uhizeye fresh. Yego man, ni fresh. Kanze nkwereke Ibintu ni utuntu. Sinzi niba uri kubona aka kantu wawe. Cyane wallahi, wadutayemo cyakoze. Nanjye reka nimenye ikintu gake. Ugiye guta amakariso waruntu. Abonye wajyana yewe asira man mubi cyane. Amakubite mu bundi nkwereke utuntu twikorera. Kugira vuba man, tugende. Kundabura ahantu hari ikinyobwa waruntu. Wallahi. Urabibona uko se? Mbega icyangwe wallahi, mbega icyangwe. Yewe, twagiye wajyana. Ahubwo se aho hantu ntabwo umuntu yagira akajya agakurikiramo n'utwawe? Yego si, ndabona ubizi neza. Mbabarira waruntu, wongeye kunkorosha umwe gaceza tugenda umuntu asundiwe mu bindi iwanyu gaceza. Ukazamura iyo pantaro. Wambabariye madafaka, wambabariye, wambabariye. Yala, dore kadahe nono yabikoze ye ngo agate se wallahi. Ibyo se kandi ni ibiki? Fata agaceza wowe ubivuyeho ye. Aka kabici se muri kumwe n'akahe? Cyabikoze noneho dore. Nari nzi ko wisuzuguje gutya waruntu. Aka kabebe sura aka ni akawe. Aka kabishi se gaceza, fata gutya gaceza. Bajyanye. Man. Ko mbona se uyu nguyu ari ngoswi ya danger, bite bébé, ngo kiri gute se? Umva se mubarire, umva nyine mubwire wiburetse gusa. Wakira. Ako se buretse manze mbanze nshiringe n'amajizi ya. Ngo none si kadage wallahi ngiri mu kigo. Gaceze, va ku mbyeyi, umwana niyo kuba mu mbyeyi. Gaceze, ngo ibinjyanye kwa soko kwe. Twigendere. Hari ikinyobwa se hano tubakurikire? Umva mbabara, ako se buretse manze nshiringe n'amajizi yanjye. Turabure. Uri kunjyana uvuye n'undi gaceze, manze basi. nshiringe n'amajizi yanjye. Urabona ngeze muri gangster, warangiza ukashaka kunyura. Ko nimba Fata gutya twaza ngo sha. kuva ryari si byiza, kuva ryari ni ibiki? Turabure. Fata se kadage. Hari ikinyobwa se? Wallahi ufite n'umubindi gaceze, buretse nawe manze n'akarobo gaceze isya. Banza usome gaceze. Banza usome gaceze. Ko mbona se Ntabwo kawe- utaho. Kunywa inzoga njyewe Soma pe. Ntukagote, ntabwo unywaho. Ntabwo nywa inzoga. Nta kibazo, mana yanjye we, urabibona. Basi ni munyingingira uyu munsi umuti akambara inuzi imyenda neza ko ndi kubona yayimanuye. Gute se waruntu mana, uzi ko wagoze umuti wawe yambara gutya ugatera niga? Ni gute uba ufite baby yambara gutya ukazana ibintu by'amagambo? Ushonye ahubwo se man, hano mfite baby ryose imeze neza, ntawagushonesha hose. Urayibona ute? Riratanga. Tabura waruntu. Ipantaro basi. Va mu nzira wa mufupa. Urakibona ute? Nkaba koko, urayibona dore nyashi na nyashi, sinzi niba Ahubwo tugahuze mu nyuma ujya gaceze. Oya, ntabwo ari ngombwa. Gaceze, mbabarira. Cyabikoze iki cyane, nizere ko gitanga agaciro. Icyo cyana kirarenze. Yeee, Wawe mbabarira. ushona kanze nkurabure waruntu. Ntabwo uba ushona, dore wabonye umwana ubirimo neza nka kariya kabici ubundi waba mwahuriye. Va mu nzira gaceze, buriya nta mashitani, buriya bari bandoze. Wa musore niwe bakiri kubaririza. Alo, namubonye. Hey! Hari amakuru ya musore babonye ati uwo musore amaze kwica mu myaka ya 30 abantu basaga muri za 70, ndetse abica avunnye buri gufwa, yica ikintu icyo ari cyo cyose. Sasu barakwereka wa musore, bamenye amabanga ye, bamenye ni muntu ki, ati ni umwicanyi, ni umwicanyi utagira imbabazi do, yica buri kimwe kandi gavunnye amagufwa, ni umwicanyi watoshwe. So uramubona, ariko ni umwicanyi watoshwe. Hey. Hey. Uramubona, ariko akaba akunda igihugu cyane. Wumva amagambo, wumve ngo akunda igihugu cye, ni special agent, ni maneko. Hey! Wa musore burya ni umusirikare, ni maneko wundi watojwe kwica. Uramubona, ariko ngo akunda igihugu yanagipfira. Bari kutwereka umusore, uramubona ariko do. Hey! Musore amazina ye bamwita Rocky. Mama we, ndasubiza inyuma wumve, amazina ye yitwa Rocky. Mama we, n'uburyo agenda murabibona nyine. Rocky. Iriya rindi bavuga Kabiri, ntaryo dukeneye ngo kumenya amazina ye. Bamwita nde? Ese iyi filime yo bayise gute? Kugira ngo umenye ko hano hantu hagiye kugurumana, reba filime ukuntu bayise. Ndicecekeye mise mbikiragi. Iyi filime turi kureba, uri kubona akazina bayise ni iki n'iki? Nzongere kuvugana n'imbeba do. Hey, nkore neza bandebereho.